Ikaze none kuri Bahati Select. Uno wa mwanya mwiza mumenyereye mugeze ibiganiro bitandukanye. Kumwe nanjye Dorothée Uti. Kira nti nuzi kandi kwirinda bikakwivuza. Turakomeje mu byigisho byacu byiza kandi nkomeza gushimira mwese mukomeza kutwiyungaho muri mu bihande byose by'isi, ibice byose by'isi, mu bihugu bitandukanye, muri Canada, muri Amerika, muri Australia, muri Suède, muri France, muri Belgique. Imana ikomeze kubahugisha. Muri Afrika naho abantu bari mu Rwanda rwose murakomeza kudufasha mudukorera share, ndetse n'abandi bose batajya badukorera share rwose mwabaduhaye nk'ukomeye mubashe kujya mudukora share kugira ngo byinshi bigere ku bantu benshi. Abakoze subscribe rwose ndabashima cyane, Imana ikomeze kubahugisha. Kandi nanone abari mu bindi bihugu nko mu Burundi, muri Uganda, muri Kenya, muri Tanzania, muri Zambia, muri Cameroon, muri Malawi, muri Mozambique, namwe mukomeza kudukurikira, Imana ikomeze kubahugisha. Nanone ndashima cyane abashyashya bamaze kuza bo muri Congo DRC bose, karibu sana. Imana ikomeze kongera imigisha kandi ibyigisho dukomeza kwiga biragenda bifasha buri umwe wese. Dukomeje icyigisho, twari twatanye icyigisho cyiza cyane kijyanye n'uburyo ki iriba ry'umudamu ryabasha kugomoroka. Babonye neza yuko kugira ngo rigomoroke bisaba abantu babiri, umugabo n'umugore. Uyu munsi tugiye kureba noneho ni ibiryo ki byafasha umudamu kugira ngo iriba rye rigomoroke. Ubwo rero inshuti zanjye mube hafi, by'umwihariko abadamu bari muri menopause cyangwa se bari kwegera menopause, cyane cyane ko kenshi bo batinya ibintu bijyanye no gutera akabariro, baba badafitiye icyizere. Nagira ngo rwose mube hafi kugira ngo ibyigisho bibashe kubafasha. Ibi ni ibintu bibasha gufasha kandi birakora. Umuntu ubasha kubyizera kandi akabiha agaciro birakora. Tugiye kurebera hamwe noneho ibyo bintu twifashishije ibitabo nkunda gukoresha byanditswe na Dr Georges Paponnaroger. Ni ukuvuga ngo ni ibitabo bya Guide des plantes médicinales na Guide des aliments volume ya mbere n'iya kabiri. Nanone ndakoresha nanone indi journal y'ubuzima yitwa Futura Santé. Ubwo rero niho nagiye nkusanyiriza ibintu, ubwo ndagenda mbereka ibintu bibasha gukora, ubasha kurya mu buzima bwawe bwose. Ubwo ngira ngo ngire inama nanone abadamu mwifitiye impano yo gufata amafaranga menshi yanyu agatakara ku misatsi, abandi ku myenda n'inkweto. Ibyo ni byiza, ariko kubikora urimbisha umubiri wawe w'inyuma ariko mu mubiri wawe w'imbere hari ikibazo, ubwo ni nta kintu burimo gukora. Tuzanjye kenshi y'umudamu yariye neza n'ubundi bigaragara inyuma. Ubwo rero nagira ngo kwirinda biruta kwivuza, turebe ibintu bibasha kudufasha. Uko twabonye ko umugabo n'umugore ari ngombwa mu bintu byo gutera akabariro kugira ngo umugore agomoroke, hari ibintu by'ingenzi ubasha gukora, ubasha kurya, ubasha kunywa. Nibyo tugiye kurebera hamwe. Mbere ya byose ikintu cya mbere ugomba gutekereza ni ikintu cyatuma amaraso atembera neza mu mubiri kandi akaba ari amaraso afite isuku. Ikintu cya mbere ugomba kufite mu rugo rwawe nk'umudamu utagomba kubura ni ikintu cyiza kandi abana bose ugomba kujya ubamenyereza bakabimenyera. Ni ikintu cyitwa ifu y'amakara. Ikora ibintu byinshi cyane, ariko uyu munsi nyizanye mu buryo bwo kuyungurura amaraso akaba ari meza adafite imyanda. Ni ukuvuga ngo ugomba kuba ufite muri kino kintu amakara, ifu y'amakara, ufite ikiyiko kingana gutya, ikiyiko kinini cyo ku meza kiba gihagije. Ukagira gute? Ukagishyira mu gikombe, igikombe kingana gutya, uzamo amazi akonje, warangiza ugashyiramo iki kiyiko cyawe cy'amakara, warangiza ugakoroga ukanywa. Iyo wanyweye amakara umunsi wose ugomba kunywa amazi menshi kugira ngo bigire umumaro. Amakara si ngombwa kuyanywa buri munsi. Ushobora gufata wenda muri porogaramu yawe ukavuga uti nibura njye nywa inshuro imwe mu cyumweru kugira ngo uhore ufite amaraso yawe asukuye atunganye. Iki nicyo kintu cya mbere nabonye kibasha gufasha kugira ngo amaraso dufite abe ari amaraso meza. Ikintu gikurikiyeho rero kandi gifite umumaro ni igisura, icyo twita ortie grande. Igisura
sinzi niba abantu benshi mukizi igisura. Ifu y'igisura nayo ni ngombwa kuba umuntu ayifite. Igisura ubasha kukibona amaguru menshi, ariko impamvu igisura navuze ngo tugikoreshe ni iki? Ni ikintu gifasha cyane cyane abadamu. Impamvu igisura gifite vitamine zitandukanye, ariko by'umwihariko vitamine A, B na C. Twabonye ko ubushize ibintu bifite vitamine C ni antioxidant, biyungurura amaraso bigakuramo ya myanda yose. Igisura rero ni ngombwa ko uba ufite amaraso menshi kandi asirikira mu mubiri wawe neza. Ikindi none yiganjemo imyunyungugu, ni umunyu wa fer, calcium, magnesium, phosphore ndetse na potassium. Umunyu wa fer ukora iki? Ukora amaraso. Buriya niba mu bintu byo gutera akabariro kugira ngo bikoreke neza, nuko mu myanya y'ibanga iba yuzuyemo amaraso. Rero udafite amaraso urumva ko biba ari ikibazo gikomeye cyane. By'umwihariko ugomba kuba mu bushake ufite amaraso ni menshi cyane, bigatuma imyanya y'ibanga igira erection nziza. Noneho uko twabibonyeyo iriba ry'amazi twabonye ko ari kuri grande doskene ku mpande ariho umuntu abasha gukora, noneho iriba rikagomoroka. Kandi nkuko twabibonye abadokiteri babivuzeho cyangwa se abantu benshi b'abashakashatsi, bigaragara neza yuko iriba ry'amazi rituruka kuri grande doskene, ariko harimo n'abavuga yuko iriba ry'amazi ari iyo wakoze kuri grande doskene aho hafi, bituma uruhago ruhita rusohora ari amazi, ariko agasohoka adafite ibara nkuko iyo umuntu yihagaritse inkari ziba zisa. Bivuze rero ko peu importe aho ayo mazi ava, icy'ingenzi nuko aza. Ubwo rero nshuti zanjye, kugira ngo bibashe gukoreka nuko ufite amaraso kandi imyanya y'ibanga yose yuzuyemo amaraso bimeze neza. Umunyu wa fer rero ukora amaraso. Ubwo rero yuko ukunda gukoresha iki gisura, amaraso uba ufite mu mubiri wawe aba agize gute? Ari menshi. Wagira na makara wanywa ku makara, noneho ukagira gute? Ukabasha kuyayungurura, none akasirikira mu mubiri ari meza. None se kubera iki igisura navuze ko ari ngombwa ko tugikoresha? Icya mbere, cyongera libido. Libido ni bwa bushake bwinshi cyane bwo gutera akabariro. Umuntu udafite libido, nk'umudamu udafite libido, biragoye ko n'iguriba rye ryagomoroka. Libido cyangwa se ubwo bushake ari bwinshi, bigatuma amaraso atembera neza mu myanya y'ibanga. Ubwo bivuze ko uyu mutware wawe agufashije agakora kuri ziriya grande doskene ku mpande zaho, uko hatsikamira naho kuko bitsikamira ku ruhago, noneho amazi agasohoka. Ubwo bivuze ngo hari bavuga yuko biva kuri izo grande doskene mu imbere, ariko harimo n'abandi bavuga ko ari mu ruhago. Peu importe aho biva, ariko icyangombwa nuko biza. Bivuze rero ngo iyo libido iba izamuka kubera yuko igisura kibasha kongera iriya misemburo ya testosterone mu mugore. Nubwo ari imisemburo y'abagabo, ariko no mu mugore ni imisemburo ibasha gutuma umugore agira gute? Agira libido, agira ubwo bushake bwo gutera akabariro. Izo testosterone zituruka kuri grande surrénale cyangwa se n'utwo tuvubura misemburo tuba turi hejuru y'uruhago gatoya. None hakaba n'izindi zikorwa na overe cyangwa se agasabo. Ubwo rero bivuze ngo ikintu cyiza ni ukuvuga ngo no mu mudamu uri muri menopause cyangwa se uri muri perimenopause, aho iyi misemburo igenda igabanuka, ariko grande surrénale zo ziba zigikora, zibasha kuvubira izi testosterone zituma ugira ubushake bwo gutera akabariro. Ubwo rero nk'abadamu bakuru, nta mpamvu yo gukomeza mutigira icyiza cyangwa mutinya yuko ibintu bitari bugende neza. Ibi bintu birakora. Ni ngombwa rero yuko ubasha gukoresha kino gisura cyawe, kandi nanone bituma impyiko cyoza impyiko n'uruhago. Umuntu ugikoresha kenshi akunda kwihagarika inkari nziza z'umweru cyangwa se zirimo akabara k'icyatsi gatoya. Ubwo ni ukuvuga ngo kugira ngo ugikoreshe, ni ikiyiko cyo ku meza, uragifata kingana gutya, ugashyira mu gikombe kirimo amazi yabize, wangiza ugakoroga, ugatereka iminota igera kuri 5, none ugakoroga nanone bigacayuka, ukabona ukanywa. Ushobora kubinywa 3 ku munsi cyangwa se na 2 ku munsi, mu gitondo, saa 6 nimugoroba, cyangwa se mu gitondo nimugoroba. Ukabinywa inyuma y'amafunguro. Mu mwanya wo kuba wanywa izo nzoga cyangwa se ibintu birimo amasukari, ukoresheje iyi tizane y'igisura bibasha kugufasha.
ubwo rero ukuvuga ngo ubasha kubikoresha ubuzima bwawe bwose. Ntabwo nakubwira ngo ubikore gute mu buzima bwawe bwose. Ikindi ushobora gukoresha igisura wagitetse mu bice nko mu Rwanda, mu bice byo mu majyaruguru ho ni ibintu byimeza kenshi, ni n'imboga no mu majyaruguru cyo nko Musanze za Rubavu hose babasha no kubara n'abiteka mu maresitora. Nizo mboga bateka. Ubwo rero ubasha kuba wabihinze mu rugo ukajya ubirya, bibasha kugufasha. Igisura rero ni ngombwa. Umuntu udashobora gukoresha igisura ni umuntu ufite indwara z'umutima, ufite indwara z'impyiko ndetse na diabetes, bizwi ko arwaye asima, arwaye diabete, arwaye n'umutima, ntashobora kubikoresha. Ikindi nanone igisura kibisi ugikoresheje ari kibisi ugakoresha cyinshi, umugore utwite ntabasha kugikoresha igisura kubera yuko gifite icyo twita serotonine. Umusemburo wa serotonine cyangwa se ni neurotransmitter za serotonine zibasha gutuma inda ivamo. Ubwo rero igisura ni icyitonderwa, ni ngombwa kugikoresha ari tizane, buryo ubukana bwacyo buba bwashize. Ubwo rero nshuti zanjye, abantu bose mudakoresha igisura ni ngombwa ko mugikoresha. Si umudamu gusa n'umugabo abasha kugikoresha kuko gifite umumaro ku bantu bombi. Ibindi bintu bikurikiraho nanone ubasha gukoresha ni soya. Soya yifitemo estrogene. Ubwo abadamu barimo kujya mu menopause cyangwa bari muri menopause, uko estrogene igenda igabanuka kandi ni ituma habaho bwa bubobere, hakabaho na bubobere cyangwa se ubuhehere bikorwa na estrogene ziva muri overe. Ubwo bivuze estrogene ishobora nanone kuba yatewe n'iki na ntuza na glande thyroïde, nayo ishobora gukora estrogene. Bivuze rero ngo ukoresha soya ubasha kuyikoresha mu mata ya soya, tofu cyangwa ibintu byose bikoresha muri soya. Isosi ya soya, isosi ya soya nayo ni ngombwa, cyangwa se ibishyimbo, soya beans, ibishyimbo bya soya kubiteka ukabirya. Ibyo byose bibasha kugufasha mu kugira ngo ijuru ryawe rigomuruke. Soya rero ifite ikindi kintu gikomeye cyane kitwa omega 3 cyangwa se omega 3. Ni navuga ngo ni senda yitagukira, ni ukuvuga ngo ni ikintu kifasha umubiri kugira ngo amaraso asirikire neza ndetse kikabasha gutuma n'ubwonko bukora neza. Bivuze rero ngo omega 3 ni ngombwa. Ikindi kintu naho gifite omega 3 ngira ngo buri muntu wese aha agaciro ni ikintu twita shia. Shia ni utuntu tujya kumera nk'ubura ariko k'umukara. Shia ubwo muri ya musumba cyangwa shia sinzi uko mutita, ariko shia nazo zirakora cyane, zifite omega 3 ibasha gutuma amaraso atembera neza. Ubwo rero nk'umudamu ukunda kurya shia aba ameze neza kandi zifitemo n'amavuta meza, ubasha kurya shia rwose amavuta akagaragara ku ruhu rwawe. Shia rero nazo kuzikoresha ufata iki kiko cyo ku meza, warangiza ugashyira mu mazi yabize mu gikombe. Amazi yabize ukakoroga, warangiza ugatereka, noneho ukazinikamo kugira ngo ubashe kuzirya neza. Ariko nanone ziryoha cyane mu gikoma. Igikoma kirimo ubuki cyangwa se kirimo agasukari gake kubakoresha isukari. Shia uzishyize mu gikoma kishyushye cyane, warangiza ukavanga, bose biryoshye. Abandi bashobora kuyikoresha muri za yawurute, bakavangamo bagatereka umwanya zikabanza zikoroha, wangiza ukarya, cyangwa se no mu mata atetse ashyushye ubasha kuzishyiramo zikagira neza, zikabasha kugufasha. Ibi rero ni ibintu byose mudamu, nongeye mbisubiremo, amafaranga ufite rwose ibintu by'imirire ugomba kubyitaho cyane. Nanone kandi izi shia zibasha kuboostinga cyangwa se kazamura iriya testosterone ibasha gutuma libido ibaho ku mudamu. Igikurikiyeho nanone utagomba kubura mu rugo rwawe ni ibumba ry'icyatsi. Ibumba ry'icyatsi naryo rifite imyunyu myinshi, ariko mu myunyu irimo harimo umunyu wa fer nawo ukora amaraso. Ifite calcium, phosphore, ifite magnesium, potassium ndetse na sodium. Iyo myunyu ni ngombwa ku buzima bwacu, ariko ngewe umunyu nishakira umunyu wa fer ukora amaraso. Ubwo bivuze ko kugira ngo ukoreshe ibumba ufata akayiko gatoya ko ku meza, warangiza ugashyira mu kirahuri cy'amazi. Ugashyira mu kirahuri cy'amazi, warangiza ugakoroga. Ntabwo uhita unywa.
ntabwo uhita unywa ugira gute, uratereka, noneho iyo wateretse unywa amazi yo hejuru bya bitepfu byo hasi ukabyihorera. Aya mazi rero urumva ikintu cya mbere kujya kuba ibumba ribashe gukora amaraso, ariko nanone ikindi kintu cyiza rikora ibumba ku badamu, iyo urikunda kurinywa mu gitondo mbere y'iminota 30 gufata igaburo rya mu gitondo, ribasha kugenda rigakurura ibivuta biba muri intestin cyangwa se amavuta yo kunda, ikagabanya ari amavuta yo kunda. Twari twabonye mu mavideo ashize yuko hano mavuta ibinure byo kunda bigenda bigaperturba imisemburo igenewe gutunganya ibijyanye no gutera akabariro. Ni ngombwa rero ko umudamu afite n'ibumba mu rugo ubasha kurinywa mu gitondo, buri gitondo ugafata nk'icyumweru ukongera ugasibira ikindi gutyo, ariko ni ngombwa ko n'iribumba uba urifite mu rugo ukarikoresha. Ibintu byose rero iyo ubikoresha bituma imyanya myibarukiro yawe ikosoka, n'ufite ikibazo wese rwose arakosoka. Ubwo rero iki ni ikindi kintu gikomeye cyane ubasha gukora. Ikindi kintu cyiza utagomba kujya wibagirwa ni ibyatsi bya romarin. Romarin ni bijya bintu bita teyi mu isoko. Romarin nazo zifite umumaro ukomeye cyane kuko zifite vitamine B6 bikajya no munyu wa fer ndetse na calcium. Urumva ibintu byose bikora ku maraso, bituma amaraso aba meza. Ni ngombwa yuko umuntu abikoresha. Kandi no ikindi ibi byatsi ukunda kubinywa binanone biragenda bikafatisha impyiko zigasohora amazi neza mu ruhago, kumva ibintu bimeze neza. Ubwo rero ukuvuga ngo ibi bintu byose bibasha gutuma amazi asohoka neza, bibasha gukora n'iki no kumuriba ry'umugore bikagumurura neza. Ikindi gikurikiyeho ni utuntu twitwa le natwo dufite omega 3. Le zijya kumera nka shi ariko zo nini niho gatoya. Ikiyiko kiba gihagije nacyo ugashyira mu mazi ukinikamo. Izi le babasha kuzikorana, abantu bakora imigati bazishyiramo. Ibi nabyo byose ni ibintu bibasha gufasha. Le nazo zifite omega 3 twabonye yuko ifasha mu kugira ngo amaraso atembere neza. Icyanyuma sinabashe kukibona ni ikintu kitwa gombo cyangwa se okra. Okra ni igihingwa gikora umuti gituma ariya mazi asoka menshi kandi yihuse. Ubwo wenda nibasha kuzibona nzabasha kuzitegura kugira ngo turebe, ariko nazo zigira vitamine C ihagije, antioxidant niko tuyita vitamine C, isohora imyanda mu maraso kandi gatuma amaraso atembera neza mu mubiri. Ubwo rero izo gumbu basha kuziteka utekanye n'inyanya n'ibintoryi, ubasha kuzikoramo jus. Jus yazo ufata nko tugomba 5, wenda nzabyereka uko zimeze utaha. 5 ukadukatagura ugashyira mu kirahuri cyuzuye amazi ugatereka, nimugoroba mu gitondo ukabyuka ubinywa amasaha nibura 8, hagati y'8 na 12. Ni ngombwa ko ari kubikoresha. Ibi rero ni ibintu by'ingenzi umudamu wese unkurikiye agomba kuba afite mu rugo. Hakiyongera nabyo twabonye bifasha abadamu kuba bahobereye, kuba bahehereye. Iyo ufite ubushake bwo gutera akabariro n'umutwaro bakagufasha, akabazihaha nitwavuze abasha gukora kuri ziriya parti erogene z'umudamu arizo clitoris ndetse na glande doskene ku mpande, ni byanze bikunze iribarira gumuro. Ubu kibazo umugabo n'abatazi kuba yabikora neza nyine ngo uramwihanganira nyine. Ubu umugabo ni ugomba kuba abizi. Uzongeraho ibindi bintu twabonye bibikora umuti, ni tangawize. Ugomba gukora jus ya tangawize ukanywa minota 30 mbere yo gutera akabariro. Ni green tea nayo ubasha kunywa mu gitondo saa 6 nimugoroba, ndetse ukabasha kunywa minota 30 mbere yo gutera akabariro. Ni ginseng nayo ubasha gufata akayiko ugashyira mu mazi yabize ugatereka iminota 5, ubasha kuyinywa mu gitondo na nimugoroba mbere yo gutera akabariro minota 30. Ni sesame ugomba kuzirya, ugomba kuba uzifite twabibonye ubushize. Ni noix de cajou, ubunyobwa bwo bwera ku biti. Ni amande, ni pomme ukazirya nyinshi cyane zishoboka uko ubishoboye. Ni imyungu isanzwe no duteka, wamara no kuyiteka izirambuto ukazumisha ukaziha umutware wawe kugira ngo nawe abasha gufashwa kuri prostate y'ibimere neza. Ni watermelon nazo ukazirya nyinshi zishoboka, wakuramo na jus unywa mu minota 30 mbere yo gutera akabariro. Wananywa mu gitondo, ariko ubundi wanazirya ari iki, ari izo fruits. Ndetse ibitunguru bya onyo kubirya ubasha gukoramo jus nanone y'ibitunguru bya onyo rouge n'umweru bivanze, nabyo ukabinywa mbere y'iminota 30 mbere yo gutera akabariro. Noneho n'icyayi cya crudo girofle nacyo twaragitetse murabibona, ubasha kubinywa birimo isukari cyangwa se bitarimo isukari,
ariko ibyiza burya iyo harimo agasukari gake cyangwa ukoresheje ubuki. Ibi rero nibyo bintu nshuti yanjye mudamu nkurikiye, nimba wumva ushaka ko iriba rigomoroka, ibi bintu ugomba kubikoresha kenshi gashoboka kandi ukaba ufite mu rugo. Gabanya amafaranga yo kwiyitaho mu misatsi, gabanya amafaranga yo kugura imyenda n'inkweto, byose ubikore, ariko n'ibi ngibi ntubibagirwe. Ibi bintu nubikora ntibikore ukabona byanze, uzampamagare kuri contact ndi bushyireho muri description cyangwa se no kuri Facebook wambona Uwimpuhwe Dorothée, umvugisha uti ntago birimo bikora. Ubwo ariko ni ibintu ugomba gukora by'ubuzima bwawe bwose, ariko iyo ubikoze igihe kinini cyane ntibikore. Hari indi miti ibiri isigaye, iyo ngiyo ni nka bonus, nzabahita mbikurangirayo. Idakoze ubwo uzaba ufite ikibazo, cyangwa se n'umutware wawe nyine utazi ukuntu ibintu biba byifashe. Inshuti zanjye, ibi nibyo bintu nabonye mu bushakashatsi bikora no muri experience y'ubuzima bikora. Ubwo rero nimba hari ikindi kintu wanyunganira, yandikira muri comments. Kandi niba wumva hari n'ibindi bintu ushaka kumbwira cyangwa n'ikibazo wambaza, umpamagare kuri phone cyangwa unyandikire message kuri WhatsApp cyangwa se kuri SMS ndetse no kuri Facebook Messenger, ubasha kumbona kuri Uwimpuhwe Dorothée. Niba uri mpya kuri channel, kora like, ukore share, usangize inshuti n'abavandimwe, kandi ukore subscribe kugira ngo ibyigisho bigere ku bantu benshi. By'igiciro kwa namwe kuko nanjye Dorothée Uwimpuhwe, naho ubutaha muri video ikurikira. Ciao ciao.